urakoze Oleg, mbanje kubashimira no kubasuhuza mwese, kubashimira kubwitabire ko mwitabiriye ubutumire bwacu, kandi muri benshi kandi mukaba mwazi igihe, turabashimiye. Muri kano kanya rero impamvu ngira ngo nyamukuru yo kuba twabatumiye nuko nkuko twari twarabibemereye uyu munsi urwego wa RGB rukaba nkuko rege yaramaze kubivuga rwagombaga rugomba kutugaragariza noneho isesengura bakoze y'umuryango wa Rayon Sports ibyo bagezeho uyu munsi akaba aribwo twifuje ko namwe tubisangira n'abanyamakuru ikindi nuko wenda nibutsa inshingano za ministeri ya sport nk'urwego rushinzwe iterambere cyangwa se rureberera iterambere rya sport mu Rwanda hose sport zose iki kibazo twaragikurikiranye twagikurikiraniye hafi ariko nk'uko twifuza iterambere rya sport muri rusange akaba ari nako twifuza iterambere rya Rayon Sport nk'umuryango nizimbye mu magambo nk'uko rero imiryango itari ya leta ngira ngo hano ndagira ngo nongere kwibutsa ko imiryango itari ya leta ifite urwego ruyireberera ari rwo RGB nagira ngo mpe ijambo umuyobozi wa RGB Dr. Yusta Kaitesi kugira ngo abe yatugezaho ishusho cyangwa se ibyo basanze mu isesengura bakoreye umuryango wa Rayon Sports murakoze murakoze honorable ndi bubagezeho muri make urugendo rw'isesengura cyangwa rwo kugenzura imikorere y'umuryango Rayon Sports ibyo twabonye byibanze n'ibyemezo twafashe cyangwa twafashe muri uru rugendo mu kwa gatanu k'uyu mwaka ku itariki 14 z'ukwa gatanu uwitwa Bwana Ngarambe Charles yaratwandikiye aratubwira ngo mu minsi iza tuzabona inzandiko z'abantu biyitirira umuryango Rayon Sports atumenyesha ko ariwe muyobozi w'umuryango ngira ngo nababwira muri make inshingano n'ubundi dusanzwe dufite nk'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere n'igituma tuza muri Rayon Sports nk'uko minisita yari abivuze n'abanyamakuru ba siporo muranabizi amakipe ubwayo ntagira ubuzima gatozi kugira ngo ikipe igire uburyo bw'amategeko ikoramu ishobora kuba ikipe bitewe n'amategeko y'igihugu nka hano ikagirwa n'umuryango utari uwa leta nk'uko amategeko yacu abiteganya cyangwa ahandi henshi uko bigaragara ikagirwa na business na company mu Rwanda rero amakipe menshi nk'uko amategeko abiteganya agizwe no kuba abayahagarariye mu mategeko banayabayobora mu buryo bwa busanzwe ari umuryango utari uwa leta Rayon Sports rero nayo ni umuryango utari uwa leta urwego rw'igihugu rw'imiyoborere nirwo rufite inshingano zo kwandika gukurikirana kugenzura ndetse no guhana imiryango itari ya leta itandukanye dukurikirana imiryango nk'uko amategeko abiduhera uburenganzira kugira ngo turebe ko yuzuza inshingano zayo twasanga tuzuza inshingano zayo tugafata ibyemezo bishobora kuba mu kwihanangiriza umuryango kuwuhagarika by'agateganyo hagati y'ukwezi n'amezi atandatu cyangwa kuwuhagarika burundu dushobora kuwuhagarika burundu izo nzira zose tutaziciyemo iyo uwo muryango imigirire yawo imikorere yawo ibangamira ituze rusange iteza n'akaduruvayo mu buryo butandukanye icyo gihe rero kuri 14 batwandikira Ngarambe twandikira birumvikana nta zindi nzandiko twari twabonye ariko byatumye tugomba gutangira gusesengura umuryango no kumenya ibihari haciye iminsi itagera irengaho gatoya itanu ubuyobozi bwa Rayon Sports buhagarariwe na Sadate munyakazi Sadate aratwandikira nawe aratubwira ati dore ibyemezo byafashwe dore amatariki natorewe dore nibyo twafashemo nk'ibyemezo mu nama rusange y'umuryango yabaye kuri 19 z'ukwa mbere muri uyu mwaka wa 2022 nagira ngo mvuge ngo icyo gihe we yari yaratowe na komitiye
mu kwezi kwa karindwi ku mwaka 2019. Tubonye inzandiko zombi birumvikana namwe mu itangazamakuru mwarabibonye, habaho no ku rundi ruhande abantu bahagaruka bagaharanira impinduka. Nk'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere hari uburyo imiryango iyoborwa, hari n'uburyo amakimbirane iyo yavutse mu miryango akurikiranwa. Niho twashingiye mu by'ukuri tureba niba inzego za Rayon Sports zishinzwe gukurikirana amakimbirane zihari zishobora gukora. Dusanga mu by'ukuri mu muryango Rayon Sports harimo ibibazo bishingiye ku mategeko no ku miterere y'umuryango. Kugira ngo umuryango ugire uyobora muri icyo gihe, tureba uburyo amatora yabaye, tureba ibyerekana koko niba ngarambe ari ukiyobora umuryango cyangwa atari ukiyobora umuryango. Dusanga stati yabo ivuga ko manda y'umuyobozi yari imyaka ibiri, yari yaratowe muri 2013 kandi manda ari imyaka ibiri. Dusanga nanone mu mwaka wa 2017 harabayeho amatora, Bwana Ngarambe agakura ihererekanyabubasha akariha abatowe ndetse akanatorerwa kuba umwe mu bagize izindi nzego z'umuryango. Yari ahagarariye abo muri Rayon Sports biti inararibonye, ari umwe mu bahagarariye. Ibyo bituma muri icyo gihe tugomba gufata icyemezo cy'uyobora umuryango. Kuri 2019 niba nibuka neza z'ukwa gatanu, tuvuga ko komite iyobowe na mwana Munyakazi Sadate ariyo iyobora umuryango. Ariko tuyihe inshingano, kuko muri iryo sisengura twari twasanze mu bijyanye n'amategeko, mu bijyanye n'imiterere y'umuryango, mu bijyanye n'aho umuryango ukorera, mu bijyanye n'imicungire y'umutungo, hari ibibazo pe. Tubahe inshingano zo kudukorera ibintu bitatu. Muri icyo gihe cy'ukwezi twabahaye baduhe amategeko anoze, urumva birumvikana bagombaga guhuza inzego z'umuryango kugira ngo banoze amategeko, baduhe uburyo inzego z'umuryango zubakitse bushingiye ku itegeko, ndetse baduhe n'uburyo bwo kunoza imicungire y'umutungo w'umuryango. Ukwezi kurangiye ntago babiduhaye. Mu by'ukuri baduhaye ibyari byatowe muri bibiri muri uyu mwaka mu kwa mbere, kandi ari nabyo byari bifite n'ubundi nenge z'imikorere nari navuze. Ibibazo byo twasanzemo rero, umuryango Rayon Sports nk'uko nababwiye ni umuryango utari uwa leta, ufite amateka maremare. Wavutse bwa mbere muri 1968 tariki 25 z'ukwa gatanu, ngira ngo 1968 nibwo iteka rya minisitiri rishyiraho riho ubuzima gatozi umuryango Rayon Sports Club wabaye. Ubuyobozi bwa Rayon Sports bwagiye busimburana igihe amategeko yahindukaga muri 2000 ntibwavuguruye, ariko muri 2013 biba ngombwa ko bavugurura. Mu by'ukuri mu gihe cyo kuvugurura, aho kuvugurura neza ngo bahuze n'itegeko, bisa nk'aho havutse umuryango mushyashya noneho witwa Association Rayon Sports. Dusanga muri iki gihe no mu makimbirane mwagiye mureba barageze aho bagasa nk'aho iyo miryango ari ibiri cyangwa itandukanye. Na nyuma yaho uko abanyamuryango bahuye bavugurura bakavuga ngo umuryango uravutse, bisa nk'aho noneho bidasobanutse igihe Rayon Sports ivukira n'igihe yavukiye nyirizina. Bidusigira ikindi kibazo cy'uko ubwo umuryango ufite amazina abiri, Association Rayon Sports na Rayon Sports Club, kuko itigeze iseswa na rimwe mu buryo bwemewe n'amategeko. Twasanzemo nanone ikibazo cy'icyicaro. Uyu munsi niba musesengura mwarabibonye, Rayon Sports ivuka muri 1968 yari Nyanza, haza kubaho ibindi bikorwa bitandukanye irimuka. 2013 ikipe igihe yari yasubiye Nyanza, iyo kipe iyobowe na Ngarambe n'ubundi ari nawe wayoboraga Rayon Sports Club, nibwo bandikishaga umuryango Association Rayon Sports. Noneho bavuga ko ufite icyicaro Kicukiro. Ejo mundi mu kwa mbere habayeho amavugururwa, nabwo bavuga ko nanone umuryango noneho ufite icyicaro i Gasabo mu murenge wa Kimuhurura. Niba mukurikira inzandiko uyu munsi Rayon Sports yandika, muzabona kuri letterhead yabo hariho kuri Nyarugenge.
ibyo of course bituma umuryango usa nkaho utagira gukorera n'uburyo bwo kubika inzandiko zabo cyangwa ibikoresho byabo bitandukanye bituma umuryango usa nkaho ufite ikibazo nkuko nari nabivuze twasanze harimo n'ikibazo cy'abanyamuryango hari abanyamuryango bawutangije kera na statiya bitabigaragaza cyane kubera ko tuza bawandikishije gusa hari abanyamuryango 46 bagaragaye muri 2013 bandikisha umuryango hari abandi banyamuryango n'ubundi nabo bavuga ko ari abanyamuryango eza bari muri fan club cyangwa bari no muzindi bavuga ko batanga imisanzu cyangwa bari no mu bundi buryo so twasanze harimo ikibazo cy'ubunyamuryango kwemeza umuntu abumunyamuryango ate atakaza ubunyamuryango ate inzego z'umuryango nizihe inzego z'abanyamuryango nizihe bagira ubuhe burenganzira n'ubuhe burenganzira badafite bitewe n'ibyiciro bitandukanye birumvikana ko bimwe mu byo twasanze hagaragara ko hari mu icyo kibazo twasanze mu nzego zabo zifata ibyemezo hari nubwo hazamo imiryango yindi ifite ubuzima gatozi kandi Rayon Sports ari umuryango atari impuzamiryango muri rusange ikindi twasanze gitera urujijo nuko ari muri 2013 bavuze ko hari abanyamuryango bawushinje nejo bundi muri 2020 bavugurura amategeko baravuze ngo abasinye kuri ayo mavugururwa n'abanyamuryango bawushinje n'abahoze barawushinze mbere ukabona hahora habamo ikibazo cyo kuvuga ngo ubundi kuki abanyamuryango bawushinze bakomeza baharanira kuba bawushinje n'ubuhe burenganzira bagira n'iki bavutswa nagira ngo ibyo mbifate mu cyiciro kimwe ibyo icyo cyiciro cy'ibibazo mu by'ukuri ni ibibazo bishingiye ku miyoborere ni ibibazo bishingiye ku miterere niba mubizi mujya mubona logo imwe imeze nka mapu y'u Rwanda hakaba n'indi logo ifite ukwisa ugasanga umuryango ufite amazina abiri ibyicaro bine noneho ufite na logo ebyiri kubera ko mu buryo bw'amategeko baticaye ngo bavuge ngo duhinduye izina ry'umuryango twisaba naba duhinduye ikirangantego cyacu kibaye iki turimutse dukuye icyicaro hano tukijyanye ahangaha kandi ibyo babisabwa n'amategeko ikindi cyiciro cy'ibibazo twasanze ni ibibazo birebana n'imicungire y'umutungo w'umuryango muri 2015 muri Rayon Sports habaye audite igaragazamo ibibazo by'imikorere mibi y'umuryango harimo uko nta shusho nyayo y'umutungo akenshi nta bije bagira bagiye gutangira umwaka ngo berekane nta n'uburyo bw'ibikorwa bavuga baba bazakora usanga kenshi bakora ibikorwa mu buryo buri ad hoc twasanze iyo urebye amafaranga yinjira mu muryango uburyo yinjira n'uburyo asohoka nabyo ubwabyo bitanoze ibyo ubwo turasa nkaho twafashe isuzuma ryo guhera muri 2013 ku bijyanye n'amafaranga ariko cyane cyane muri iyi myaka ihera twasanze harimo imyenda idafite gihamya cy'uburyo yafashwe ibyo bamwe bita bank lambert ugasanga umwe mu bayobozi ba Rayon Sports aravuga ko yayigurije wamusaba ibimenyetso byayo yayigurije bikerekana ayo yayigurije n'uko azayishyura nako bakerekana ko ayo yayigurije n'uburyo azayishyura ariko wabasaba ibimenyetso byerekana ayo bagurije ugasanga hari ibyo babura bigaragara ko hari ubwo batanga amafaranga mu kwishyuza bakazishyuza uburyo bw'umurengera ariko n'iryo gurizwa naryo ubwaryo rigakorwa ku buryo butari kinyamwuga twasanze nanone hari amafaranga y'abaterankungaza ariko uburyo yakoreshejwe ntibigaragazwe neza mu bitabo byabyo twasanze harimo raporo zitari ukuri kuko hari aho twagendaga tugasuzuma tugasanga mu by'ukuri raporo yagaragajwe na Rayon Sports itandukanye na raporo yagaragajwe n'abinjije amafaranga harimo n'ikibazo cy'imisoro itarihwa igihe kinini imaze no kuba myinshi cyane ngira ngo kubabwira isura ya Rayon Sports kuri 17 z'ukwa 8 tujya gusuzuma muri uyu mwaka twasanze ku makonti yose ya Rayon Sports
nta nibihumbi 200 biriho imbumbe yose uyateranyije yose no kuvuga uwo niwe mutungo ariko kuri 14 z'ukwa karindwi mu mwaka 2019 ari na umwa munsi ngira ngo hari bube gutora abayobozi twasanze kuri konti za Rayon Sports nanone hatariho amafaranga agera ku 10,000 cyo gihe zose no kuvuga habaho igihe konti za Rayon Sports ziba ziriho ubusa pe ugasanga amafaranga yinjiza ari makeye nanone twasanze ariko icyo gihe kuri 14 Rayon Sports yari ifite amadeni arenga 1,600,000 z'ukwa 14 z'ukwa karindwi 2019 uyu munsi ifite amadeni arenga 1,800,000 ifite ibihumbi bitagera 200 by'amanyarwanda kuri konti zabyo ifite amadeni arenga 1,800,000 murumva mu gihe cy'umwaka hiyongeyeho nka 200 ariko nubundi yahozeho ndabaho urugero ruke cyane hanyuma nse nkugana ku musozo w'ibyemezo twafashe iyo urebye ku buryo amafaranga yinjiraga wafata urugero rumwe rw'amafaranga yinjiraga ku bibuga muri raporo y'umwaka 2018-2019 yatanzwe icyo gihe ku itariki ya 14 z'ukwa karindwi 2019 Rayon Sports yagaragaje ko muri fan club hinjiye 13,000,000 n'600,000 birenga ariko tugiye ku makonte dusanga mu byukuri yari yarinjije 59,000,000 n'andi mafaranga arengaho muri raporo hiyagaragaye amafaranga make kurusha ayinjiye turebye abashinzwe amafaranga yinjira ku bibuga dusanga imikino ya Rayon Sports yari yarinjije 198,000,000 kubinjiza ayo bagaragaza ariko wajya muri Rayon Sports bagasanga muri raporo yabo berekanye ko hinjije 80,000,000 ngira ngo ntaga imibare yose ndi buyijyemo kuko twakoze igenzura dusanga nyine na ya madeni uretse imisoro ya leta ariko na madeni amwe namwe Rayon Sports iberemwe abayobozi bayo ukuntu umuntu yicara ku ruhande rumwe akaguriza ku rundi ruhande akagurizwa n'uburyo kuri habizaba n'uburyo uhitama uzariha mbere wicaye ku mwanya wo kugurizwa no kuguriza icyarimwe nabyo byerekana imikorere mibi n'imiyoborere mibi bigaragara yuko rero ya madeni navuze hari nubwo biba bigoye kwemeza uburyo bukwiye ngira ngo honorable minister nagana ku musozo nyuma y'iryo sesengura nari nababwiye inshingano RGB ifite ngira ngo nkuko nari nabivuze twakoze igenzura kubera ko itegeko ribiduhera ububasha hanyuma iyo turangije igenzura ryacu riba rigamije iki riba rigamije kureba niba umuryango ukorera mu mucyo kandi wubahiriza inshingano z'umuryango ku buryo buhinnye nashakaga kwibutsa ingingo ya 29 y'itegeko ry'imiryango rigenera imikorere y'imiryango itari ya leta risaba imiryango gukora ibintu bitatu icya mbere ni ugushyikiriza RGB kopi ya raporo y'umwaka urangiye n'imikoreshereze y'imari yawo icya kabiri ni ukumenyesha RGB ihindurwa rijyanye n'amategeko uhagarariye umuryango imbere y'amategeko n'icyicaro gikuru cyawo icya gatatu no guhuza imikorere y'amategeko y'umuryango ndetse nabwo ikabimenyesha urwego rw'igihugu rw'imiyoborere nyuma y'ibyo rero nkuko nababwiye tugenzuye tureba niba umuryango warubahirije inshingano kandi niba wubahiriza gukorera mu mucyo nkuko nari nabibabwiye dufite uburenganzira bwo guhagarika umuryango kuwihanangiriza cyangwa kuhagarika by'agateganyo iyo tubona ari ngombwa isesengura ryacu ryatweretse ko Rayon Sports imaze igihe ikora mu buryo budakwiye ibyemezo rero twafashe ni ibi bikurikira icya mbere ni ukwihanangiriza association Rayon Sports kuko yateshutse ku nshingano zayo icya kabiri ni ukubaha gukemura
ibibazo twagaragaje twashingiyeho tubihanangirije kubikemura mu minsi 30 mwakwibaza muti kuki mu minsi 30 itegeko ry'ibya bihano ribiha intera iyo umuryango wihanangirijwe mu minsi 30 ntushobore gushyira mu bikorwa ibyo wihanangirijweho urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rugira uburenganzira buhagarika by'agateganyo nkuko nari nabivuze icyakane ni uguhagarika komite nyobozi iriho murabizi twahagaritse mu minsi ishize twahagaritse inzego zindi z'umuryango dusigaho komite nyobozi kuko twifuzaga kwishobora gukomeza kuba ikora ubuzima bw'umuryango kandi nisesengura ryari rikirimo ariko isesengura ryacu ryagaragaje ko inshingano twabahaye n'inshingano z'umuryango zisanzwe batashoboye kuzikora ntago bashoboye guhuza umuryango ndetse ntibashoboye no kudushyikiriza inzandiko zivuguruye nk'uko twaye twabibasabye icyakane nyuma yo guhagarika izo nzego nukuza gushyiraho abayobozi bazategura impinduka bakagira inzibacyuho mu rwego rw'ibanze nayo ikwiriye kungana n'iriya minsi 30 abayobozi bahagaritswe basabwe kuzakora ihererekanyabubasha nabo baza kuba bashyizweho kuri 24 z'ukwa 9 birumvikana ko ari ejo bundi hanyuma nk'uko nari nabivuze iyo umuryango unaniwe gukemura ibibazo muri uko kwezi wahawe urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rufite uburenganzira bufata ibyemezo by'ibindi bihano harimo no guhagarikwa by'agateganyo ndabashimiye honorable minister iyo niyo sura ya Rayon Sports Rayon Sports ikundwa n'abanyarwanda benshi nuko iteye uyu munsi ari mu miyoborere yayo araho ibarizwa ari no mu micingire y'imitungo yayo murakoze cyane urakoze Dr. Yusta kutugezaho ishusho ry'isesengura mwakoze kubijyanye n'umuryango wa Rayon Sports ngira ngo aha ngaha nongera kwibutsa ko nk'abantu nk'urwego rureberera sporo twakomeje gukurikirana ikibazo cya Rayon Sports ariko twifuzaga ko RGB nk'urwego koko rushinzwe rureberera imiryango itari ya leta ko barangiza inshingano zabo nk'urwego kugira ngo bashobore kuba batugezaho iryo sesengura bagezeho uyu munsi rero akaba aricyo ngira ngo twese tumaze kubibona tumaze gusobanukirwa ishusho rya Rayon Sports uko ihagaze uyu munsi ngira ngo mushimire cyane ku kazi bakoze katoroshye ndakeka ko kataboroheye cyane kubera ko Rayon Sports n'umuryango ukunzwe cyane ufite abafana benshi abanyarwanda bose ngira ngo bari bahanze amaso RGB gutegereza kumenya isesengura ariko ni byiza nanone ko isesengura bakoze ryakozwe mu buryo bwubahirije amategeko nk'uko twakomeje kubivuga uyu munsi rero nagira ngo tubahe umwanya nyuma y'iryo sesengura tube twabaha umwanya w'ibibazo aho bariza guherekanya ububasha muri icyo gihe mwavuze nibande barashirwaho n'urwego rw'igihugu rw'imiyoborere cyangwa se hari indi komisiyo iri bushyirweho icyo ni kimwe hanyuma icya kabiri na kibaza minisiteri ya siporo nyuma yaho nyakubahwa perezida wa repubulika avuze ko ikibazo cya Rayon Sports bagishinze minisiteri ya siporo twagira ngo mutubwire niba koko ikipe ya Rayon Sports kugira ngo hagarike ubwo buyobozi ndetse hakaba hari na komisiyo nubwo ubuyobozi butariho butavugwa nk'ubuyobozi bwahabwa ijambo ariko amakuru atugeraho nuko ngo nabo bashobora kuba bihanangirijwe maratubwira urwego n'uburyo bihanangirijwe mu murakoze twaje ari kimfura yacu ni umunyamakuru wa BNB FM n'ibibazo bibiri mfite kimwe kirareba umuyobozi w'urwego rw'igihugu rushinzwe imiyoborere ikindi kiragaruka kuri minisiteri ya siporo icyanjye ntago cya mbere kireba RGB ntago hanini gitandukana n'icyo mugenzi wanjye wa RB yarabajije ariko biravugwa ko sinzi niba muraza kubikonfirima umugabo witwa Eugene Murangwa ugeze gukinira ikipe ya Rayon Sports ashobora kuba ari we CEO w'ikipe ya Rayon Sports hari n'ibivugwa yuko
urwego rw'igihugu rw'imiyoborere rwifuzaga yuko ubuyobozi bw'amasosiyasiyo sportif rwatandukana n'ubuyobozi bw'ibikorwa by'iyo miryango, kuko Rayon Sports FC ni igikorwa kimwe mu bigize umuryango wa Rayon Sports. Ese iyo gahunda irahari koko hazabaho gutandukana k'ubwo buyobozi? Aho rero nkahita nagaruka no ku ruhande rwa Ministeri ya Sport. Ibi bibazo byabaye ni ibibazo ahanini bireba umuryango wa Rayon Sports, niwo koko ufite icyo gikorwa cy'umupira w'amaguru, ikipe iri populaire cyane muri kino gihugu cyacu. Ariko umuntu akibaza, iki ni ikibazo n'ubundi n'ubushize nari nababajije muri no nama, nta link tubona none aha ngaha iri hagati y'imiryango ya Sport cyangwa se y'ibikorwa bya Sport, amasosiyasiyo, amaclub, amafederasiyo na ministeri. Kuko birashoboka yuko ikibazo cya Rayon Sports Association cyari kuba kirimo gikorwa gikurikiranwa na RGB, ariko ikibazo cya Rayon Sports Football Club cyangwa se ikipe y'ubwayo ntibe paralize nihuye n'ibibazo nk'ibyo ihuye nabyo muri kino gihe. Ku rundi ruhande rero, icyo cyo mugitekereza hiki cyangwa se n'uri icyo kibazo nimbajije madame uyobora RGB, namwe murabona ariko bikwiye kugenda? Murakoze. Ikibazo cy'amirenda kibaza muri RGB, ko mwatubwiye kubijyanye na stati cyangwa kuri Rayon Sports ko hari ababiritse ko ari abanyamuryango bemewe muri 2013 ndetse bikaza guhinduka muri 2017, kandi ari mwebwe mugira uruhare mu guha uburenganzira ko abanyamuryango bemerwa, byagendeye kuki, mwashingiye kuki? Ikindi ndibaza ko byarenze urwego, tukabona bamwe mu banyamuryango bandikira umukuru w'igihugu ku giti cyanyu mwabyakiriye gute, ni intege nke zanyu ku bwanyu mubibona gute? Murakoze. Murakoze. Nitwa Nkusi Deni. Ikibazo cyanjye ndakibaza RGB. Urwego rwa Rayon Sports murarushesheje, rwayoboraga ikipe, ariko umwaka ushize barasohotse imikino ya CAF Confederation, hari ibyo bita CAF licensing. Iyo mu byatsi hari ubuyobozi mwerekana buyobora ikipe, buzaba buyobora ikipe muri icyo gihe. Byagaragara ko Rayon Sports n'ubundi yayoborwaga na Sadate Munyakazi. Agize gutya agaca inyuma akarega muri FIFA, yerekana ko mwamuvanye mu ikipe y'umupira w'amaguru, kandi umupira w'amaguru muri FIFA urigenga. Nubwo ariho nije murebera, ariko umupira w'amaguru uri ku ruhande, ntabwo ureba n'inzego za Leta. RGB ni urwego rwa Leta ruyishesheje. Narega ntabwo mfite impungenge z'uko ishobora kuba zaba ikibazo gikomeye muri FIFA mu gihe bibaye. Ikindi, hari imiryango, wenda cya kabiri, hari imiryango myinshi mufite. Ese imiryango yose mwasubiyemo mureba koko ubuzima gatozi bifite, zujuje ibyangombwa? Kuko niba mubibonye muri Rayon Sports mwakabaye n'ahandi makipe, mwakabaye muyandikira mukavuga ati ibyanyu bibaye bihagaritswe kuko nayo afite ibibazo bimeze gutyo, ejo wenda muzumva Kiyovu Sports n'andi makipe. Ikindi kibazo ndakibaza Ministeri ya Sports. Ministeri ya Sports, ese ko iyo mwumvise amasosiyasiyo nk'ayo ngayo ifite ibibazo, cyane cyane abazwa muri Sports, kenshi hamwe na hamwe ageza kubasaba inkunga, ni iki kumutabegera mubanze mbere yuko bijya muri RGB, namwe mukabagira inama mbere yuko ikibazo wenda kiba grave kigageraho kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika? Murakoze. Ibibazo by'ingenzi, ubuyobozi bwahagaritswe, twafashe ibyemezo bibiri bitandukanye ku kibazo cya Farage, twihanangirije umuryango nk'uko twabivuze, ariko ubuyobozi bwari buriho bw'umuryango burahagarikwa kubera ko nk'uko nabivuze bwananiwe gukora inshingano. Ni bande bari bushyirweho, nindu bashyiraho? N'ubusanzwe iyo dusanzwe umuryango wananiwe kwikemurira ibibazo mu buryo bwawo busanzwe nk'uko amategeko abiteganya, ntuge no muri no mu mpuzamuryango barizwamo ngo ufashe kubiteganya kubikemura, dufata icyo cyemezo tukagerageza gushaka umuti w'icyo kibazo. Ariko uyu munsi kubera ko twamurikiye abagize Rayon Sports, bayobora Rayon Sports ndetse harimo n'abahoze bayobora, twabamurikiye isura yabo mbere y'uko tubashyikiriza inzandiko abo twazishyikirizaga, tubaha n'amahirwe yo kwandika amazina. Buri muntu yasabwe kwandika amazina 5, nituza guhuguka turi bujye muri ayo mazina 5 yanditswe n'abantu 16, byanze bikunze n'ituri buremo abantu 3 bashobora gufata iyi nzibacyuho. Mu by'ukuri aho naho guhera hakomeye, urwego rw'igihugu rw'imiyoborere nirwo ruri bushyireho
abayobora muri iki gihe cy'inzibacyuho banahabwa raporo kugira ngo bamenye ibyo bashobora ibyo bakwiriye kugira kugenda bakira mu bikorwa mu buryo bukwiye. Ibibazo birebana n'ubuyobozi bwa association gutandukana n'ibikorwa nubundi n'ahandi hose ngira ngo uko biteye imikorere y'umuryango n'ibikorwa byawo bikwiriye kuba bifite ababishyira mu bikorwa buri munsi. Ubundi inzego zindi tuvuga ziri ku rwego rwa governance ariko hakabaye hari n'inzego zishinzwe gushyira mu bikorwa. Niba ari ikipe ikagira ubuyobozi technique ngira ngo niko babivuga muri sport bukita ku buzima bw'ikipe umunsi ku wundi ariko sibwo buhagarara ikipe mu rwego rw'amategeko. Kubera iki? Kubera yuko FIFA wenda ndagihuza n'uwabajije cya FIFA. FIFA ni impuzamiryango. Ubundi habaho imiryango hakabaho federation. Federation nazo ni Ferwafa burigizwe nuko imiryango itandukanye yanditse yafashe ibyangombwa byayo ikumvikana igashyiraho icyitwa federation yo ku rwego rw'igihugu. Bava ha bakajya muri ni CAF. CAF ni ONG yanditswe muri Egypt byo mugomba kuba mubizi. Nayo ikagenda ikagira uburyo na FIFA yubakitse niyo structure y'amategeko kugeza ubu uko ahagaze y'imiryango itari ya leta. Iyi miryango rero ubuyobozi bwayo kugeza uyu munsi football n'andi makipe menshi ubwayo ntagira statut. Ntagira personnalité juridique ngira ngo nkoreshe iryo jambo. Ubwayo ntabwo ari inzego zifatwa nk'izifite ubuzima imbere y'amategeko. Nkuko nabivuze mbere zigira ubuzima imbere y'amategeko kubera ko ari imiryango itari ya leta nko muri iki kibazo turimo kuvuga cyangwa kubera ko ari companies cyangwa ari ibikorwa bya company actually ari ibikorwa bya companies zifite bakanaka aho amategeko abiteganya gutyo. Byumvikane rero ko n'ubundi n'inzego zitandukanye z'umuryango habaho ubuyobozi bw'umuryango bureberera abashyira mu bikorwa buri munsi inzego z'umuryango. Ni nimwe mu ntege twasanze Rayon Sports ifite ubu twakabaye tutavuga ibibazo by'ububiko bw'izandiko. Iyo Rayon Sports ibifite biro ifite n'umukozi uhoraho nyabyo ufite ahabarizwa. Mugomba kuba mubizi ko Rayon Sports ntigira biro. Twebwe tugenzura Rayon Sports imaze gufata ibikombe birenga 20 mu mateka yayo. Ariko twabonye igikombe kimwe nacyo kiri muri biro ya Sadate. Kandi biro ya Sadate iri aho yakoreraga. Mbese ubu muri aka kanya tuvugana ntago tuzi aho biro ya Rayon Sports iri. Kuko niba Sadate yahagaritswe Rayon Sports yubatswe n'abayubatse igihe cyose yicara mu nzu cyangwa mu biro yuwayiyoboraga muri icyo gihe. Ni nacyo kibazo ngira ngo mwavugaga kuba hari abakozi inzego z'umupira inzego z'umuryango n'imikorere ya buri munsi y'umuryango bikwiriye kuba bigaragara mu by'ukuri ko bitandukanye kugira ngo n'ubuyobozi nibusimburana umuryango ubugaragara. Ariko rwose ndabatumye muri abanyamakuru kandi muzi gushishoza muze kunshakira reyo mumenye aho mukura ahwiri. Kuko icyo ni kimwe mu bibazo bikomeye cyane. Ibahe ibarizwa he ikigira umuryango ni iki ngira ngo ibyo ni bimwe kugira structures n'abakozi bashinzwe ubuzima bwite bw'ibikorwa by'umuryango ari ngombwa kandi ari nacyo kimwe twatanze mu buryo bikwiriye gukosorwa. Ikindi ikibazo kuba cyarageze ku mukuru w'igihugu imiyoborere u Rwanda rwahisemo ni imiyoborere ishingiye ku muturage wihitiramo ubuyobozi kandi bugakorera mu nyungu ze. Umukuru w'igihugu yatowe n'abanyarwanda rwose abantu bafite uburenganzira bumwereka ibibazo bahuye nabyo. Ni intege nke kuri twebwe ntabwo nkeka wenda nuko abantu bifuje igisubizo vuba kurusha uko twari dukeneye gusesengura. Twari dufite umwanya twagize ibyago biza mu gihe kibi cya COVID kandi twagombaga gusesengura kugira ngo dutange inzira tubone ikwiriye kuba umuti w'igisubizo. Kuba abanyarwanda rero babaza umuyobozi uwo ari we wese
twahisemo imiyoborere ishingiye ku kibaza ku kubaza accountability. Accountability nuko babaza uwo bashaka wese bazi ko afite inshingano kandi twese turi inzego zifite inshingano ku mikorere n'imigendekere twe nk'urwego rw'igihugu twakira bwa mbere muri uko kwezi hari ibyo twakoze mu mezi akurikiraho hari ibyo twakoze n'uyu munsi turacyakomeza uyu munsi hari ibyo twakoze kandi tuzakomeza ntabwo twacicitse batwandikira bwa mbere nyine twabanje gukemura kiriya kibazo cyihutirwa cyo kuvuga ngo nibande bari bube bayobora Rayon Sports muri iki gihe mu gihe twakoraga tubona hagiye kuza kidobya kugira ngo dushobore kurangiza umurimo wacu neza dusanga inzego ziriho ku buryo butemewe n'amategeko ntizubakiye ku miterere y'amategeko ateganya kandi abazigize bamwe na bamwe barimo gutuma tudashobora gukora umurimo unoze dusitamo guhagarika izo nzego wenda icyo mutadusabye icyo gihe ni ukutubaza gahunda y'ibikorwa uko twayiteganyaga ariko uko twari twateganyije ibikorwa twebwe tubona birimo kugana mu gihe nk'uko twagiteganyaga dushingiye ku byo twagendaga twibaza ikibazo cya FIFA wenda ministeri bugisubize ariko ngira nk'uko nabivuze uburyo inzego zigera muri FIFA burubakitse nago ngira ngo ari uburyo umuntu ahitamo uko abikora kandi ndagira ngo mbabwire ko nabo twabamenyesheje kandi banashimye icyemezo cyacu ngira ngo ibyo umuntu yabivuga twababwiye baratubwira ngo bakurikiranye inzira komite iravuga ngo icyemezo twafashe nabo barabona ari cyo cyari gikwiye kuko barabibona ko umuryango utarukiri hamwe kandi nabo bananiwe gukemura uko byari bimeze so ntabwo nimo gukeka ko bazajya muri FIFA ariko nibahitamo kujyayo buriya hazubahirizwa ibyo amategeko ateganya nkeka ko muri mikorere twebwe twahagaritse inzego z'umuryango umuryango wanditse mu rwego rw'amategeko mu Rwanda umuryango ufite ibikorwa bya siporo nk'uko amategeko ya siporo n'ahanda biteganya uwo muryango hari ibyo usarwa mu rwego rw'imiyoborere kuba wubahiriza n'uburyo ukwiriye gukora kuba rero bajya muri FIFA ubwo wenda ministeri bubivugeho neza kundusha kuko ntago njyewe siporo nayivugaho nka siporo mu buryo buri directi ndavuga ku muryango n'ibikorwa byayo mwarimu mwabaje nanone ikibazo cy'uko isomo dukuyemo wenda hari n'amahirwe twagize ngira ngo nko mu kwezi kwa mbere honorable minister bunyibutse neza ubuyobozi bwa ministeri twarahuye twumvikana ko tugiye gukora isesengura ry'imiryango itari ya leta cyane cyane duhereye kuri kuri umbrellas turavuga ngo reka twige imiryango iri muri sport muri uyu mwaka dusa nkaho twari twiyemeje ko imiyoborere tuzibanda ku gusobanukirwa ibibazo biri mu miyoborere muri sport uretse rero iki cya Rayon Sports cyasabye ko tukihutira n'ubundi dufite raporo kandi iri hafi gusohoka irebana n'imiyoborere mu miryango ishinzwe sport itandukanye ubwo ni za federasiyo cyane cyane ariko iyo twize federasiyo tubona n'ibibazo biri mu miryango nyirizina ntabwo rero ibibazo twabonye ntabwo bitandukanye cyane cyane nibigaragara mu miryango muri rusange imiryango yose turayisuzuma iyaba twari tubishoboye kuko byakabaye bikwiye ariko uwo dusanze mu gusuzumwa tugasanga ufite ibibazo biba imbarutso yihutirwa nshobora kubabwira ko muri iki gihe mu by'ukuri twatangiye kugenzura Rayon Sports bisa nkaho byakanguye imiryango myinshi kuko yaratwandikiye ari myinshi pe yaratwandikiye igerageza kunoza utwayo igerageza kureba kuverifiye ibibazo bifite kandi ngira ngo icyo nicyo accountability ikwiriye kumara kuba tugira uwo tubaza bigatuma undi ko adategereza ko tumubaza ahubwo ubwe akigenzura akatugezaho ibyo agomba kutugezaho twe dusanga ari isomo rikomeye ntabwo ndi bujye mu kibazo cya Kiyovu ariko ngira ngo ndi busobanure ku mikorere y'imiryango muri rusange ubundi miryango
ntago twifuza kubigera aha kuko imiryango ifite uburyo ikwiriye kwigenzura ni nacyo gituma buri rwego rwose rw'umuryango rusabwa kugira iyo twita komite nkemurampaka iyo bitabaye ishyano tugomba guhosha ridasanzwe umuryango ufite inzego nk'uko amategeko abiteganya tubanza kureba ibyemezo by'umuryango niba byarafashwe zanzego z'umuryango nkemurampaka zaho niba zarafashe ibyemezo nk'uko bikwiye tukareba wenda niba harimo ibibazo by'amafaranga niba audit committees zarakoze nk'uko zikwiriye gukorwa iyo bitashoboye gukorwa kuri icyo kuri urwo rwego ubundi itegeko rishyiraho urwego rwa kabiri buriya mu by'ukuri bakabaye ferwafa yakabaye igira uruhare mu gukemura ibibazo byabo kuko niyo mpuza muryango bisangamo ariko ibyo bisaba ko bo babyijyanirayo iyo batabijyanyeyo bigasaba ko twinjira mu kibazo cyangwa tukabona ari ngombwa ko tukinjira mu kare tudaciye muri izo nzira biba ngombwa ni ukuvuga rero ubundi byakabaye byiza ko inzego z'umuryango zigira uruhare nk'uko zakarugize ariko iyo zinaniwe ntabwo twarebera nanone tugomba gukora icyo amategeko atwemerera kandi adusaba gukora murakoze murakoze Dr. Yusta ndumva byinshi wabishubije ndagira nabonye ibi bibazo byinshi bijya gusa ariko wenda ngendeye ku kibazo kijyanye n'imikorere imikoranire link hagati ya ministeri na n'amashyirahamwe cyangwa se ekipe kuba ishobora kuba paralyze umwanya uwo ari wo wose ahangana nagira ngo nibutse yuko RGB no mu bintu bakoraga no mu isesengura bakoraga ntago bakoraga bonyine nkuko twabivuze twakomeje ku gukurikiranira hafi ibibazo bya Rayon Sports mu isesengura ryabo barimo gukora ariko twibanda cyane cyane nabo ngira ngo nabo mu byo bibanzeho kwari kugerageza kudahungabanya ibikorwa bya ekipe ahangangira ngo wenda icyo navuga nakongeraho nuko tugomba no gutandukanya ibikorwa bya association tukabitandukanya n'ibikorwa bya ekipe ahangaha ndibaza ko twese tubizi yuko ibibazo bya association n'ibibazo bya association ariko ibibazo bya ekipe ntago ekipe yagombaga guhungabana kubera ko harimo ibibazo bya association ngira ngo natwe nka ministeri nicyo twifuzaga kandi no mushingano zacu zo kureberera ibikorwa bya sport twagombaga kugerageza uko bishobotse ku buryo ibikorwa bya club nta kibazo cyangwa se bidahungabana ikindi nuko ubundi ubuyobozi yo butubahirije amategeko ahangaha wenda nanasobanura nsubiza no ku kibazo cyo kuvuga ngo mwavanye mirihe somo ubundi bikorwa cyangwa se ubuyobozi butubahirije amategeko buhanishwa amategeko ngira ngo nicyo ahangaha cyakozwe icyagaragaye cyane cyane mu bafana cyangwa se mu banyarwanda icyagaragaye cyane cyane wasangaga ibibazo byose bigendera ku marangamutima ku rundi ruhande rw'abashinzwe imiyoborere myiza bo bagombaga gusesengura batitaye ku marangamutima y'abafana cyangwa se y'abanyarwanda cyangwa se y'abareyo bivuze ngo iyo nabo bagendera ku marangamutima ntago ikibazo cyane yo sport bari kugifatira umwanya ngo bagisesengure banagikore mu buryo koko bwubahirije amategeko kuko byashoboraga kubatwara n'umunsi umwe bagahita banzura bagafata umwanzuro ariko iyo nzira ntabwo ariyo nzira twahisemo inzira yo gusesengura yo kujya muri mu kibazo ariko duhereye mu mizi kugira ngo dushobore no kubona igisubizo kirambye atari igisubizo cy'iminsi ibiri ahangaha ngira ngo nabihuza n'uwabajije ku bijyanye n'ubuyobozi ngira ngo ko bihanangirijwe cyangwa iki ariko ntabwo ari ukuvuga ngo abantu bihanangirijwe iyi shusho RGB itugaragarije niyo shusho yagaragarijwe ubuyobozi bwari buriho uyu munsi bwa Rayon Sports hari ubuyobozi bwari buriho hari n'ubuyobozi bamwe mu bayobozi abagiye bayobora Rayon Sports ngira ngo byasaga nk'aho hari impande ebyiri zihanganye ariko twebwe nk'urwego ntago dushishikajwe nuko abantu bahangana ahubwo niyo mpamvu bose bahamagawe kugira ngo bagaragarizwe ishusho ya Rayon Sports
by'uyu munsi ariko bitari uyu munsi ahubwo biturutse kuri ku miyoborere ya Rayon Sports yo kuva kera atari by'uyu munsi ngira ngo yabigaragaje imyaka bakozemo iyo iryo sesengura ariko nanone twifuza ko muri bo ariho havamo n'igisubizo kuko abenshi muri bo cyangwa se bose muri bo bagize uruhare mu iterambere rya Rayon Sports bagize uruhare mu bikorwa byagiye bikorwa muri Rayon Sports bivuze ngo ni nabo bakagombye gufata ya mbere gushaka umwanzuro cyangwa se gushaka igisubizo kirambye kijyanye n'uko Rayon Sports igomba kubaho ejo hazaza wenda hangaha nahita mbihuza n'ikibazo cya Kiyovu mwabajije Kiyovu nabo niba na Kiyovu ntabwo ari Kiyovu gusa na ma ekipe yose na abantu bose nuvuga ngo uyu munsi turifuza sporo ikozwe kinyamwuga turifuza imiyoborere myiza igendera kuri professionalism turifuza ko uyu munsi habaho kugendera ku mategeko rero ntabwo ari Rayon Sports gusa nta nubwo ari Kiyovu nabo niba harimo ibibazo muri Kiyovu nabwo abantu bazicara babirebe nabyo bifatirwa umurongo kuko nta na rimwe sport izigera itera imbere niba imiyoborere niba imiyoborere ya association cyangwa se imiyoborere ya club itari myiza niba imiyoborere atari myiza nta na rimwe sport yacu y'u Rwanda izigera itera imbere ikindi twabasabye ngira ngo hangaha ngira ngo wenda mushaka kuba mwabyise kwihanangiriza ariko nibaza ko twagize ibiganiro byiza kandi ibiganiro byubaka nuko icyo twabasabye nk'urwego twabasabye kutongera kugaragara muri mu bikorwa by'ubuyobozi bwa Rayon Sports nk'ababigizemo kuko buriya ni ikintu cici ibintu nuko iyo umuntu yayoboye ushaka gukomeza kuyobora ariko ubundi iyo ubuyobozi buvuyeho hakajya ubundi buyobozi ubuyobozi urabureka bugakora ahubwo ukabugira inama ariko ntago winjira mu miyoborere cyangwa se ngo winjire mu buyobozi imbere ahubwo ushobora gutanga inama izo nama rero twabasabye ko badufasha guhitamo abantu bashobora kuzayobora iki gihe cy'inzibacyuho abantu bavuye muri bo bazi bakunda Rayon nabo naba Rayon baranayiyoboye bazi neza n'umuntu ushobora kuzamo akaba yafasha ariko akaba ari umuntu utari muri bagaragaye mu bibazo bya Rayon Sports umuntu nakwita ngo umuntu neutre utigeze ugaragara mu bibazo bya Rayon Sports akaza gafasha gukemura ibibazo ndumva muri make ari ibyo ngibyo ariko nongera kugaruka ko nk'inzego yaba no mu rwego rw'itangazamakuru turifuza ko itangazamakuru rigira uruhare mu kubaka imiryango ya sport ntago twifuza kwitangazamakuru rigira uruhare mu gusenya imiryango ya sport dufatanije twese hamwe n'itangazamakuru n'imiyoborere myiza dufatanije twese hamwe nk'urwego rwa ministeri ndahamya ko mu gihe ibintu bizaba byashyizwe ku murongo mu gihe imiyoborere myiza izaba ihari abantu bakayikurikiza professionalism ikajya imbere ndizera ko urwego rwa sport rwose ruzatera imbere kandi n'abanyamuryango bakabigiramo bakunguka n'abakinnyi aribo wenda batuma tunishimira niyo mikino kuko uyu munsi ugiye kureba ba Rayon wajya kureba ugasanga abantu bose bikundira Rayon Sport kubera ko ari umupira kubera ko bifuza ko abantu basubira muri stade ariko ntago twifuza ko rwose ekipe isenyuka kuko iyo abantu bifuza ko ekipe isenyuka ngira ngo ntago twari kwicara hano ngo dukorane na RGB nk'urwego kuko icyo gihe ngira ngo mu myanzuro mwabonye bari bafite n'ubushobozi bwo kuvuga ngo turebye uko Rayon ihagaze uyu munsi twakagombye kubaka lisansi ngira ngo nabyo yabibabwiye ariko kubera ko dushaka iterambere rya sport dushaka iterambere rya Rayon Sport ntago twifuza ko ibibazo bigera hariya turifuza ko ibibazo aho biri hose umuntu abirengaho ahubwo umuntu agashaka ibisubizo ariko atari igisubizo cy'umunsi umwe cyangwa icyumweru ahubwo ari igisubizo kirambye kizateza imbere Rayon Sport noneho n'abafana n'abareyo bose bakishima bakoze